Atiga banye ibiryo nyine kwa na nubwo najyaga ngo kubera ko umwana abishaka nyine muraza kubona amafoto harimo amafoto yanjye nk'uko nguko umva nasaga nabi nagiye ndarya ndabyibuha n'umwana kandi nge nayo mbitse ko natamusunika koze umwana yari munini nta nubwo namusunitse gatatu nguma kuri gatatu guhera saa sita z'amanywa ngira saa moya z'ijoro nyiri kuri gatatu nabyanze kuvaho biprogresenze njya kuri kane. Hey guys, welcome to my channel. If you're new here, please don't forget to subscribe. And if you're a return back, welcome. So this is Erica. Uyu munsi nkuko title ibivuga ngiye kuvuga about my birth experience uko nabyaye umva ni ibibazo byinshi nagiye mbona cyane cyane kuri TikTok no kuri Instagram abantu bambaza uzatubwira ukuntu wabyaye se byaye bimeze gute se byagenze gute and abamama benshi bakambaza nyine wivurizaga he byagendaga gute uyu munsi nje kubasubiza ino video iraza kuba ari Q&A nkuko title mubona ivuga biraza kuza hazamo ikibazo ubundi ngende nsubiza so kugira ngo byihute and bibemo nyine more fun nyine kujya simvuge n'ibintu byinshi actually so ndashaka ino video iza kwihuta please please subscribe support your sister support your baby mama please keep supporting me by subscribing share and like so mbere yuko ntangira ino video just in case umwana wanjye azakura akayibona hey my baby iyi video nyikoze ntabwo ari ukugira ngo nkompleyininge cyangwa se uzangirire impuhwe waje ngushaka narakwiteguye ndagukunda I'm not complaining nta kintu nzakwishyuza nta kintu nzagucyurira ntabwo nzakubwira ngo ugire icyo unkorere kuko navunitse cyangwa hari icyambayeho kibi icyo cyonyine nzagusaba muri ino si it's a respect ibindi byose mwana wanjye nta kindi my baby don't worry about anything ndagukunda kurusha ibindi byose bibamo hano kuri ino si and so reka dutangire video dutangirana n'ibibazo bya mbere ni ibibazo 15 I think reka twihute kugira ngo nyine video ize kuza kwihuta ikibazo cya mbere ukuntu niyumvishe n'ibitekerezo nagize nyimara kumenya ko ntwite ubundi nabimenye ubundi yo kwino video iraba ndende so ubundi nagiye gutwita nabipanze you know na plan B ntinigeze nyine mfata I planned it ndavuga ati mana ndashaka gutwita and everything so njya gutwita nari mbizi nyine narabikekaga you know ko nyine nshobora gutwita ariko nshobora no kudatwita you know hari igihe ushobora kubikora ariko ntutwite so nari mbizi ko nyine hari igihe nshobora gutwita so nyimara gukora test ngasanga ndatwite nta kindi kintu kigeze kinza mu mutwe actually I was happy kintu cyacumishije cyambe no kumenya ko nyine ndabyara no ndatwita ndabyara ibyo bintu byarashimishije niyo thought ya mbere nahise ngira muri njye iya kabiri sinigeze ntekereza indi kugira indi plan because nari narabiteguye kuba nabyara and I was ready and I was you know nibyo nateye narishimye uko mbyara ubundi mpita njya kubibwira best friend wanjye ubundi mpita njya kubibwira umugabo wanjye and we were happy and I was never confused about to do ntago nari nigeze nyine binshanga ngo ndakore iki ngo cyangwa ngo nkore iki okay kwa ko ino video ari yo kuvuga kuri birth of course ngiye kubabwira gakeya kuri pregnancy journey yanjye ntwite ntabwo nyine ni ikintu cyangwa mu buzima cyarangoye kurusha no kubyara ntwite nara I was depressed nabaye nagiye mba depressed nyine nyimara kumenya ko ntwite nahise nangira kurya cyane ndabese ubundi bwo ndareka kuryana n'ukiri iki ko n'ubundi you know nzabyibuha so ndarya cyane bigera n'aho abaganga bambwiye ati gabanya ibiryo nyine kwa nta nubwo najyaga ngo kubera ko umwana abishaka nyine muraza kubona amafoto
harimo amafoto yanjye nk'uko nguko umva nasaga nabi nagiye ndarya ndabyibuha n'umwana agiye kumindura amindura igikara so nakireba muri miruwari nkavuga this is not me niko muri kubibona I thought this was not me ariko nyine I was so depressed during pregnancy nyine kubera kubyibuha no kuba mubi naho ubundi so far ntago inda yigeze ngira na cravings nigeze ngira nta morning sickness nigeze ngira no uretse icyo kibazo which was hard for me byari bimumereye cyane ubundi nta kindi kibazo nigeze ngira muri pregnancy yeah birth plan nayo navuze ko njyewe nshaka kubagwa muri njye ko nkimara kubona ko nyine ntwite kandi ntwite umwana munini nahise mvuga ati ndashaka kubagwa nyine nkagenda kwa muganga nkagenda bakamarandevu nkajya kwa muganga bakambaga ubundi nkitahanira umwana wanjye mu mahoro which was not possible ntabwo ariko byagenze it wasn't even close ngeragi nagiye kureba umuganga arambwiye ati huya yabino iyo biri kubwira abantu ngo ngenda ashaka kuzabagwa ntabwo nshaka iriya pain ntabwo nshaka kuzababara kuriya abantu bakubwira ati ntabwo uzi ukuntu ngo gukira bitinda ibiki n'ibyo n'abaganga ntabwo baba bashaka nyine kukubaga cyane ntabwo bakwadivayizinga kukubaga cyane so nagiye kwa muganga akambwira ati umwana nyine nta kibazo wamusunika kandi nge nayo mbizi ko natamusunika koze umwana yari munini nta nubwo namusunitse ngenda nipangiye kugenda mwumbwira mwanga ati ndashaka ko mumbaga nkitanira umwana wanjye ngiye nta kibazo bintwaye kuba wambaga n'inkovu byose ariko umuganga ati huye uzamusunika yewe uzabishobora nta birenze my experience njya kubyara my labor and delivery ubundi murabyumva nagiye kwa muganga akindeba nyine ubundi abantu bagira ngo nuwite impanga amafoto muri bugende muyabona n'amavideo abantu nyine bagiraga ngo nuwite impanga nyine kuba umwana yari munini mfite n'inda nini and then ngeze kwa muganga ndamubwira ati muganga ndarushye ahandi nyine numva kubya nyine gukomeza gutwita bitari buvemo muganga nawe ndebye yambwira ati uke mutinda ukajya mu rugo ukajya umwana yiyongeraho ibiro byinshi arambwira ati rero ejo uzaze wapakinze imyenda yawe ubundi ejo uze tugutere nyine ibise ubyare ndamubaza muganga urabona nzabyara nyine urabona nzabyara neza ngo yigunga umwana ngo afite ibiro ngo ibiro bitatu n'amagarama magana cyenda niko yambwiye yangwa ibiro bitatu n'amagarama magana cyenda ndavuga ati oke bukeye bwaho nyine njya kwa muganga nditegura njya kwa muganga n'imyenda yanjye mfata icyumba ubundi nyine baransuzuma bukeye bwabo nibwo nyine baneye ibise ndagenda ubwo ni Faisal ndi kuvuga abantu benshi bakunda kumbaza ngo nabyare ndagenda banera ibise icyambere kakundi baguha ibyo tunini nyine ngo nyine ibise bize bama kanini ka mbere kanga gukora bama ka kabiri kanga gukora aka gatatu nibwo kaje nyine ntangira kubabara kumva utuntu nyine tw'udusonga yino so maze kumva utwo dusonga nibwo nyine baje nyine kwa kundi bacekinga basanga ngo ngeze ngo kuri kane basanze ngeze ngo kuri kane baranjyana nyine muri bahita ngo iki hari ababyarira niba mu rubyariro niba ari mu ntuza mu rwerere banjyanamo ndi kuri kane nibwo bajyanamo ababyeyi njyamo ngeze mu nyine urumva ko plan yari iki yari kugira yari ukubyara neza ndagenda nagezemo ibise biramfata ariko nyine mbere yo kujya kubyara Faisal nari namanje gusarucinga ko bagira epidural murabizi nyine cya kinya gituma nyine utumva ibise ngezemo ndababwira ati rero ngiye ndashaka epidural niyo nyine ndi bukoreshe ikoze ntabwo nshaka kumva igise na gato pe
bambwiye ati rero pigiyo tuyiha umuntu ugeze nyine kuri kane ehe nayo ndi kuri gatatu icyo gihe ndayibasa ngo tuyiha umuntu ugeze kuri kane ngo ariko hari akandi kantu turi buguhe kabe kakugabanyiriza bashyira mu itako bakanshyiramo numva wapi noneho nguma kuri gatatu guhera saa sita z'amanywa ngira saa moya z'ijoro nyiri kuri gatatu nabyanze kuvaho biprogresenze njya kuri kane mpita mbabwira ati rero mwume epiduro nyine bagitangira abaganga bahita bayizana ibyo byabaye n'intambara ndababwira ati mwume epiduro njyewe nta kibazo mfite mwume epiduro n'ibiki ibintu byose barayizana barayinera epiduro ya fayisari sinzi uko ikora yaraje barayineraga nkahita nsinzira nyine ubwo nkabyuka byongeye bagahita bongeramo umuti so igise ni nkaho natacyumvishije kugeza nko ku icumi ngeze ku icumi nibwo bahise bambwira ati rero kugira ngo bize kukorohera ngo gusunika vuba which I didn't understand bino baganga basobanuye ntabwo ibyo bintu byumvikana kuko iyo bagutekera kinya cya epiduro nyine uranakibyariraho ugasunika nyine nta kintu uri kumva ukoze hano hasi hose haba habaye pararize nako ntabwo ari pararize nta bubabare bwaho uba uri kumva so ushobora gusunika ariko nyine utari kubabara bambwira ngo nta kindi ngo turi bugutere ngo reka ngo tugende ngo usunike nari ndushye namaze iminsi ibiri urumva nyine bwa byageze muri iryo joro burinda buke hafi burinda bucya nyiri muri ibyo ngibyo ndagenda hariya noneho babyarira neza ngo basunikira ndagenda ndasunika babona wapi ntabwo ari busohoka uno mwana ari munini babonye ari munini shaho umushinyi urayica ngo tugende ngo bakubage ndabwira ati guhera kare ntababwiye ngo mumbage mwanga kumbaga kuko nkijya no kwa muganga mwambaze hakiri kare umukobwa ari kurira mwambaze hakiri kare baranga ngo uri bumusunike ngo bice byose ndabwira ati mwambaze baranga birangira banjyanye he kumbaga ndagenda nyine barambaga nuko nyine ndabyara ariko nyine ngera ngiyo ngiyo umuntu ikintu ugasanga cyari cyo binsisitinga if you have a birth plan uzayifolowinge nazanye umuntu ukuza ngo nongeye kubyara nabyaye umwana w'ibiro bitanu bambwiye ngo afite ngo ibiro bitatu ngo magana cyenda muga twakomeje ntibibazo nsonjya kubyara nayo mfite ubwoba nyine bw'uko nk'uko mwabibonye muri videwo yanjye y'ubushize nayo mfite ubwoba bw'uko nyine hari umuhanuzi waje hano arambwira ati uzapfa n'umwana apfe cyangwa wowe upfe umwana abeho cyangwa umwana apfe wowe ubeho ubwo bwoba nyine nibwo nari mfite nyine kuko hashobora kuba umuntu yapfa cyangwa iki ubwo bwoba nyine ikintu ku buryo nabihandurinze nta kindi ngewe ndasenga cyane mva nagiye kubyara mbwira imana ati nako nyine atwite nabwiye imana ati mana ni wowe urinda ni wowe washatse ko ntwita rero ngusabye no kubyara neza nkabyara umwana muzima neza kandi nta kibazo kindi kibayemo so ni uburyo nabihandurinze nta kindi ngewe kimfasha guhanduringa ibibazo byanjye byose uretse gusenga narasenze nagiye no kubyara ntabyibagiwe ko ibyo bintu babimbwiye ntabyo nigeze nibuka ndi kubyara nari ndi kumwe na mama ndi kumwe n'umugabo wanjye nari ndi kumwe na best friend wanjye ange and yeah na tantine wanjye ino barasimburanaga abafayisari nyine ntabwo ari ibintu birenze iyo ugiye kubyara aho umuntu aba ahari so ya nyine ndimo muri iyo process y'ibise nyine abo bose bari bahari ariko nyine bari kumbaga n'ibiki my husband was standing there ajya mbwira ukuntu yambonye banga atari rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu bakata umubiri wa mbere kurusha iya mbere iya kabiri iya gatatu nyine yarabimbwiye ati this guy wasn't even traumatized nyuma yo kubona ibyo bintu abari bahari I'm so grateful for them nimubone no video abantu mvuze thank you mwarakoze kuhambera
abakozi bo kwa muganga and nyine staff wa nukore babwiye na byari Faisal, they were very good, na abana beza and I loved them, narabakunze. Nandi kugise bakanganiriza bakansetsa nyine ngaseka nyine yo babaga baniye pijuro nago nyene ngiye na tent kwabara tukaganira, they were nice and badufashe neza. Nagize na nyuma yo kubyara, you know, nyuma yo kubyara baraje nyine nyuma bakimara kumbaga barambajije ati se do you want to see your placenta, do you want to see what, nyine ibintu byose nyine I was treated good, so I liked it. Aba staff bakoze akazi kabo neza, usibye muganga wambeshye ibiro by'umwana, nawe naramubabariye ko n'umwana mwiza. Yeah, they were good. Ikintu cyangoye ndi kubyara, urumva nyine nicyo ngicyo kubwira umuntu ati ngiye mugende mu mbaga hakiri kare, I know, bakabyanga. Ibyo bintu byaramvanze mu mutwe, ikintu natigeze nkunda. Nari narapanze ko nyine ninjya kubyara ahubwo nyine geta VIP room n'ibiki n'ibiki. Ngeze iyo nsanga yuzuye, nashakaga no gukora content basetse. Nari nafashe content y'uburyo nyine ndi bubyare, kubyara nyine content yawe. Nageze kwa muganga se nkibagirwa password ya telefone, naribajije se what's wrong with me, nibagiwe password ya telefone kandi njye muntu wenyine wari uyizi. None aba bantu bose nsigaye mbibabwira ko video zanjye zose narazibuze ndi kubyara n'ibiki byose, so ibyo muri bubone ni it wasn't much. Ariko nyine nageze kwa muganga ndibagirwa ibintu byose nyine byinshi ndabyibagirwa, harimo na password ya telefone. Urumva nshaka gufata content, najya no gushaka icyumba nyine cya kindi cya VIP, hari ahantu ha VIP naho nsanga ngo huzuye. It challenged me kuko nyine iyo wapanze ikintu nikibe ngiye biranstressa mu mutwe, tumba nshaka ibintu bigende according to the plan, which wasn't possible. Nahise mbona nyine icyumba gisanzwe, it was good too, nacyo cyari cyiza, ariko nyine nashakaga VIP kuko nari narayisevingi igihe kinini, navuze ati nzajya muri VIP, nabibwiye umugabo wanjye amafaranga nazaba ari n'ayanjye, don't worry, ibiki n'ibiki ndayibura sha. Kubyara nageze ku complication zo kubura amaraso, nabuze nyine natakaje amaraso menshi. n'umwana wanjye yavutse nyine muri we nyine afite mama infection, ibintu nyine nk'ibyo, ariko ntabwo byari birenze cyane, cyari kirenze n'injye wabuze amaraso ko navuye kubyara ntangiye kugenda nyine najya ngira isereri, amaso nyine abamweru, umuganga aje, abaganga shade ya soka, umuganga yaraje arandeba ahita agenda, igukomita mbona bata y'abaganga baraje atufite amaraso makeya nyine, amaraso ntibaye ngo nayengeze kuri kangahe sinzi ukuntu wayobara, nyine amaraso yanjye yari yabaye makeya, and then barambwiye ati tugomba kongera amaraso. Habeho reka nze mbwiye n'umutantini wanjye, ndabizi bibure bino video, umutantini wanjye twigeze kuvugana agiye kubyara, arambwiye ati ngo ngewe mana ngo sinshobora kwemera ko bampa amaraso, ngo ubuse ngo bamaye amaraso y'umusazi cyangwa umuntu wakoraga ibiki, ngo ibaze nyine ngo ayo maraso najya nyagendana. Rero nanjye bigenda binyica mu mutwe, ndavuga ati mana sinzijya mfata amaraso y'abandi, ndivugisha ngo nta maraso mfata. Umuganga araza arambwira ati ubundi bwo ufite ikihe kibazo mu mutwe, na mama arambwira ati uri umusazi uri kwanga amaraso urinde upfa, nyine none kugira cardiac arrest nyine umutima ugasa nk'uhagaze kubera nyine kubura amaraso. Nengeze nyine ahantu habi cyane, amaraso yanjye yari yagiye mu maso nsa umweru n'umuhondo, nsa umuhondo nyine nabaye umuzungu cyane, nabuze amaraso. So nyuma yaho nyine nitekerezaho baje barayamba ndayemera, ubundi umuganga arambwiye ati mana
ubundi ntihakabeho option yo kuba umuntu bamubaza ngo baguhe amaraso, kuko ntabwo aba ari option ugomba kugira, ugomba kuyaguha yire ngo survive. So that's the stupidest thing I've ever done. Nanze amaraso ngo atama y'abasazi cyangwa abantu kaceceke nyimara kubyara. Ikintu cya mbere nahise niyumvamo, oya, nyimara kubyara nyiva mu Kinya, no, baneye Ikinya, baneye Ikinya ubwa mbere, ubundi bari baneye n'Ikinya cyangwa kumfata, kiza kumfata nyuma. Nyine bahise banera cya kindi cyo gusinzira, mpita nsinzira wese, cause icya mbere bari baneye barankase, umva ndi kubyumva ahantu hambere bakase narahumvaga. Mbwira muganga ati, muga ndi kubyumva ibintu uri gukora uri kungata, ndi kubyumva. Ngubwo se ngo kubyumva gute ngo kandi twaguteye Ikinya? Namwe muga ndi kubyumva. So bahita banshyiramo suzi ya mask nyine, bahita gugahumeka kabiri, ugahita passing out, ugahita nyine niba Ikinya cy'umubiri wose mita nsinzira. Bakora ibyo bakora, ubwo urumva nabyutse nyine, umwana namubyaye byarangiye, barangije no guhanagura, koze nushobora kubyuka nyine hakisa nabi, bahanagura vuba vuba ku buryo urabyuka nyine, byose byarangiye. So narabyutse and then ikintu cya mbere nababajije, umwana wanjye ni muzima? Ngo yego, umwana wawe ngo ni muzima, ngo ni igikobwa kinini cyane, ngo kimeze neza, ngo cyiza, ngo ari kumwe na papa we. Byaranshimishije, bavuze ngo igikobwa cyiza. And then nyine ari kumwe na papa we, ngo ari kumuririmbira, you know, papa we ni umumizilima. Iyo umwana avutse nyine hari indirimbo bamuririmbira, sinzi. Papa ari kumuririmbira and I was like, oh, nahise nduhuka, mbyaye umwana muzima, nanjye mbaye muzima. So nyibona umwana bwa mbere nyine, urumva nahise mbaho ngaho banyereka umwana. I was so shocked. Ubundi iyo twite uravuga ati mana nyine wimashina ukuntu umwana wawe azaza ameze, nagiye no kwa uba ufite amatsiko y'ukuntu umwana wawe azaba ameze, nagiye na hariya kwa Dr. Claude, hariya berekana nyine amafoto, niba ari ya 3D niba ari 4D nyine umwana, ndasukwereka agafoto k'ukuntu kari kameze. Ipe uko bamunyeretse niko yavutse asa, afite igitama, afite ikizuru, afite ibinwa nyine cyari kinini nyine kibyibushye, nyine kibyibushye nka nyina. Nuko nyine nyimubona pe, I was so shocked, numvaga nzabyara wenda umwana ino w'agakara nyine. Njyewe nase ntabwo turi inzobe nk'ukuntu umwana wacu yavutse ari umuzungu, asa ekoko ari inzobe yayindi ya danje. Ndumirwa bati uyu mwana ntabwo ari uwanjye, ariko nabivuze mu mutima, ntabwo nabibwiye, bivuga mu mutima basi uyu mwana ni uwanjye. Ariko narebaga abona ya foto barasa, ubundi nyine foto niyi barasa basi uyu mwana wenda ashobora kuba ari uwanjye, ariko yari inzobe. Aho iyi nzobe muri famiye yacu ntayihari, muri famiye y'umugabo nta muntu ndayibonana, gusa amaboko nyine yambwiye ko nyine nawe byari abana b'abazungu b'inzobe cyane. Ariko bwa mbere nyimubona, nyimara kubyara narishimye kubera ko turi bazima, ariko nyimubona the first impression, my baby I'm sorry, nahise nkeka ko utari uwanjye. Nyamara ati sha ntabwo uyu mwana ari uwanjye, umwana w'inzobe kuki icyo nakorwa? Inama nagira ababyeyi bari ku expecting nyine bitegura kwakira umwana, inama ya mbere nabagira ni icya mbere congratulations, icya kabiri ntugahangayike ngo complications ziki n'ibiki, byose imana ibibamo izabikora neza. Icya kabiri ntukagure ibintu byinshi bitari ngombwa, nyine ugenda ugura utuntu twinshi. Hari utuntu umwana azakenera nyuma yo kubyara, iri kwa muganga nibwo ubibona cyane, maze kuvuka nujya no kugura na bibero, ntukagura bibero nyinshi, nyine utuntu nyine hari utuntu tuba tutari ngombwa ukenera nyuma yo kubyara nyine
uba wakenera ariko ubonye ko umwana dukeneye. So ikintu cya mbere nunako inama nabagira ni ukutagura ibintu byinshi nyine, kuko ibyinshi bipfa ubusa kandi amafaranga wayakoresha ikindi kintu kizima. Akabiri ni ukumva amagambo y'abantu ngo bakubwire. Nkanjye nazengurutse ibitaro byose byo mu Rwanda, nta bitaro byose bibyaza natigeze ngeramo. So aho ugeze ngo hano ngo umushuti wanjye yageze ngo arapfa ngo nyine ngo byara nyine agiye ama complication hano ngo Faisal si nziza ngo sinahabyarira. Hari n'umugore nawe yavuga ati ngo kubyara Faisal ngo yabyarira hehe. Nago ari ukuvuga ko aho ngaho uzajya kubyarira nta mu mama wahagiriye ibibazo cyangwa hano ho ari heza cyane kurusha ahandi. Icya mbere uzarebe ibitaro byagukurikiranye, sibyo? Urebe nyine okay, ushobora kwiga amateka yaho n'ibiki, ariko it's better ko niba ugiye kubyara uhitamo ibitaro bikagukurikirana byose hamwe. Ushobora kutahabyarira ko ushobora no kujya kubyara bigutunguye, ariko ntuzumva amagambo y'abantu ngo kwa Claude ngo byagenze gutya, ngo Faisal ngo byagenze gutya, ngo hano ngo byagenze gutya. Hose barabyaza kandi habyariye ababyeyi benshi. So ibitaro ngo gushaka ibitaro ntibizagukomplike mu buzima. Uzabyarire ahantu ufitiye ubushobozi kandi nawe uziyiteho. Kandi ikindi, uzaharanira uburenganzira bwawe. Niba wumva uri kubabara ubwiye umuganga ati ndavuze ni ngiye ndi kubabara, uri umuganga ndi umurwayi mvura, kugenda ugaceceka ukagiraho ugira ama complication no. Kandi ikindi umuntu muzajya mujyana ajya gukurikirana neza, kuko process yo kuba umurwayi, ubu uri umurwayi n'umuganga bari hariya kugira ngo nyine akuvure. Biriya ngo bakubwira ngo bari busy ngo biki n'ibiki cyangwa ukagira isoni, ntuzagira isoni. Ubu ugiye kubyara umwana wawe, nta kindi kintu ku isi cyiza kizakugeraho nk'umwana. Rero ntuzarangare, uzaharanira uburenganzira bwawe kwa muganga. You know, nizo nama ebyiri nabaha. Izina ry'umwana Eliana Shaba Martins, and Eliana cyane cyane ninjye warihisemo, na Shaba Martins ni rya papa we, kuko nyine yitanwa na papa we. And Eliana bisobanuye God answered my prayers, and niba ikintu nifuje nyine kwita umwana wanjye akivuka nkabona ko ari muzima nanjye nkaba muzima, ni ukumwita Eliana, kuko numwite narasengaga buri segonda buri munota. So kumubona nanjye nkibona ndi kumurera, ni isengesho ryanjye ryari kuba risubijwe. So Uwiteka yasubije amasengesho yanjye. Niyo mpamvu namwise Eliana Martins Shaba, bituruka ku ishaba, ishaba. That was it. Byari ibyo nyine kuri episode y'uyu munsi. New birth experience nagize nuko byagenze ndi kubyara. And okay, harimo wenda utuntu nawe nibagiwe ari twinshi, ariko nyine urugendo rwanjye rwagenze neza, nyine nabyaye neza, umwana ni muzima, nanjye nari muzima, tubishimiye Imana. So abandi babyeyi namwe mwadusangiza urugendo rwanyu, ntibibagirwe kutusangiza, utubwire uko byagenze, ese uko wabiteguye niko byagenze. So nishimiye kubasangiza bino bintu, kuko abantu benshi barabimbajije cyane. And byari ibyo. Please don't forget to subscribe. Please go and support me, and that was it. So I love you guys.